Twongera kubaha ikaze hano mwe mudukurikiye hano kuri stade ya Emirates Stadium, aho tugiye kumanuka n'ikipe ya Chelsea ndetse n'ikipe ya Arsenal. Ni match ikomeye mu by'ukuri, mukaba muri kumwe nanjye David, mfatanyije na mugenzi wanjye Sande Ivan. Sande Ivan. Iyi match urayibona ute? Ndayibona uko bisa kose Arsenal yenda iri butsinde Chelsea, ariko ku munota wa nyuma ndeba Chelsea yifashe neza cyane. Urakoze cyane. Tumanuke rero kuri stade aho abakinnyi rwose bameze neza, aho Enzo Fernandez, Madueke n'abandi bagenda bavuga bati: "Ikipe ya Arsenal tugiye kuyimerera nabi." Ese niko nawe ubibona koko ko? Reka, ntabwo bishobora, reka, ntabwo bishobora kuvamo. Dore umutoza wa Arsenal, Mikel Arteta. Reka turebe abakinnyi agiye kubabanzamo mu izamu. Mu izamu harimo umukinnyi witwa David Raya. David Raya, yes. Mu mutima wa defense harimo nde? Umutima wa defense harimo Ben White, Saliba, Gabriel Jesus ndetse na Takehiro Tomiyasu. Mu kibuga hagati harimo nde? Harimo Partey na Rice na Odegaard. Yes, harimo Partey, Odegaard ndetse na Declan Rice. Imbere hataka nde? Saka, Havertz ndetse na Trossard. Ka turebe abakinnyi bagiye kubanzamo mu ikipe ya Chelsea. Umutoza, uyu mutoza bamwita Pochettino. Hano yari yabanjemo Petrovic mu izamu. Muri defense harimo nde? Harimo Harimo Gilchrist, Disasi, Badiashile ndetse na Cucurella. Mu kibuga hagati hakabamo nde? Harimo Caicedo na Fernandez. Fernandez. Hanyuma hakataka umutaramu witwa Madueke Gallagher ndetse n'uwitwa Mykhailo Mudryk, ndetse umwataka umwe rukumbi akaba yitwa nde? Jackson. Jackson Nicholas, yes. Rero akaba ari uko bimeze. Tumanukana hano aho ikipe ya Chelsea itangiranye umupira. Sasa reka tugende na match hano neza cyane. Reka turore abakinnyi ba Chelsea batanga baro. Reka turore imbere y'izamu, ariko biranga, agarura baro. Reka turore hepfo, reka turore apasa ruguru, reka turore atanze imbere y'izamu, birakomeye, ariko ikosa. Umusifuzi arasanza, aravuga ati: "Ibyo bintu mubyihorera, ahubwo mwebwe mwari mwakoze offside, mwari mwaraririye, mwebwe ibyo bintu mubyihorere." Ariko ubona ko uyu mutipe yari yasigajemo ikirenge cyonyine, yari asigaje kudepoza, ariko arigwisha. Uyu mutaramu witwa Badiashile amubera ibamba ati: "Wowe urajya hehe we?" Kai Havertz turaziranye hano mu ikipe ya Chelsea. Reka turi abasore b'ikipe ya Chelsea tanga, ariko abasore ba Arsenal barawugarura. Turi mu kibuga hagati, y'abasore ba Arsenal bafite umupira, tanga inyuma hariya kwa Declan Rice. Declan Rice atanga kwa Saliba, Saliba atanga hano kwa Saliba, Saliba atanga kwa Saka, Saka asubiza inyuma kwa Gabriel Magalhaes, Magalhaes asubiza kwa Saliba. Uriya ni Magalhaes, ahubwo uyu ni Saliba. Saliba asubiza kwa Ben White, Ben White akina neza na Odegaard, Odegaard kwa Saka, Saka. Saka aragucenga, aragucenga, aragucenga. Kai Havertz atanga kwa Declan Rice, agucenga, agucenga, ariko imbere y'izamu Trossard, goal! Abasore b'ikipe ya Arsenal nguko ibigenje, igitego cya mbere Trossard akaba yakinjije. Ya, ikipe ya Chelsea uhura n'ibibazo hano. Martin Odegaard azamuka na baro hano, atanga baro nziza hano kwa Declan Rice. Declan Rice nta kindi akoze, asunitse pase kwa Alexandro Trossard, nta kindi akoze nawe uretse kudepoza. Arsenal mu bicu, mu bicu, ifata ikipe ya Chelsea inaga mu bishanga, ikubita igitego. Yapapapa, ikipe ya Chelsea ihuye n'ibibazo bikomeye cyane, akaba aribwo iri igitego cya mbere hano kuri uyu munota. Ese birarangira bite? Reka dukomeze dukurikire match kabisa. Ikipe ya Chelsea ihuye n'ibibazo. Ubona kandi ikipe ya Arsenal ikomeza kuyataka. Reka turebe hano, ikipe ya Chelsea ifite umupira. Reka turebe umutaramu bamwita Mudryk Gomikaraga, sunika pasi, cenga neza cyane. Reka turebe ku ruhande rw'iburyo, Chelsea atanga pasi mu rubuga rw'amahina, biracyakomeye, cenga Madueke, atanga cross, ariko abasore biracyakomeye. Umuzamu David Raya afata umupira neza cyane. Ibintu bitoroshye n'aka na gato, ibintu bitoroshye n'aka na gato. Ese birarangira bite, Sande Ivan? Urabona biri burangire bite? Ndareba ko n'ubundi Arsenal n'ubundi rwaba ufite indege nanga n'inka byose wayibetinze, kuko Arsenal nta kintu itakora. Umutoza Arteta cyane yishimye neza cyane, yicaye ku ntebe ye, ashimira abakinnyi be kuba bakinnye neza cyane. Akatureba imbere y'izamu, aramugarura, aramucenga ku ruhande rw'ibumoso, aramucenga kwa Trossard, aramanura katurore Declan Rice, ariko biranga hejuru. Declan Rice akubita ishoti hano, ariko umupira ujya hanze arasatara kubita, aritatura kubita umukwagi umutara witwa Declan Rice, ariko umupira uca hejuru gato. Ibintu byari bikomeye cyane, byari bikomeye. Ariko reka turabasaba ikipe ya Chelsea yari ku ruhande rw'iburyo, arawurekipera neza umutaramu witwa Declan. Reka turebe Tomiyasu, cross kwa Odegaard. Odegaard ati Odegaard ifite umupira, Odegaard cross, Tomiyasu, papa, biracyakomeye imbere za Ben White, subiza inyuma, ishoti za gahura turakipe abasore b'ikipe ya Chelsea. Sasa turebe, arazamuka, contre-attaque, turebe Nicolas Jackson ari wenyine, abazamukana. Turebe imbere y'izo pasi, ariko kona. Abasore b'ikipe ya Chelsea bari bazamutse, ariko umutaramu witwa Gabriel Jesus, Gabriel, uyu mutaramu witwa awukuramo. Uyu mutaramu rwose w'Umunyabrazil Nicolas Jackson yari abazamukanye neza cyane, ariko bayabakuyemo. Katurebe umupira ukomereza hano mu badefanseri b'ikipe ya Chelsea. Katurebe, biracyakomeye. Saka, Saka, Saka. Katurebe imbere zamu, biracyakomeye. Turebe hano ni Declan Rice, cenga neza cyane, yinjira muri box, shot, ariko barawugarura. Partey agifite umupira, Partey shot, biracyakomeye imbere zamu, Kai Havertz kwa Saka, shot, ariko umuzamu Robert Sanchez arawufata. Biracyakomeye hano. Sande Ivan, wakomeza na match, ariko hano batubwira ko abasore b'ikipe ya Arsenal bari barariye. Ariko barabeshya. Iki gitego cya abasore b'ikipe ya Chelsea bari bamwatatse neza cyane, ariko umumenyeshamakuru amakuru baro aga katurore abakipe biso. Reka turebe Arsenal, katurebe Bukayo pasa kwa umunyezamu wa baro. Reka turebe abasore b'ikipe ya Chelsea, reka turore, ariko baravuga bati hano baro yari yarenze. Ariko turebe abasore b'ikipe ya Arsenal, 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 Arsenal. Katurore ashyira kuri Partey. Katurore ashyira kwa Katurore. Yes, match komeza hano kwa Partey, atanga kwa Bukayo Saka. Bukayo Saka aragucenga, cenga, atanga passe hano kwa Trossard. Trossard, Odegaard. Odegaard atanga kwa Bukayo, abasore bamenyeranye muri box, birakomeye. Reka turebe kwindura Odegaard, cross, ariko free header akuraho ikipe ya Chelsea. Reka turebe hano, umupira uracyafitwe n'abasore b'ikipe ya Arsenal. Tanga passe hano kwa Trossard, ariko umutaramu witwa Mudryk akuraho baro. Katura abasore ikipe ya Chelsea, contre-attaque, ariko umupira ugaruka kuri William Saliba, umusore w'ikipe ya Arsenal, atanga hano kwa Ben White. Ben White afite umupira, atanga kwa Partey. Partey, Partey, abasore ikipe ya Arsenal bagenda neza cyane kwa Bukayo. Bukayo ari wenyine, aragucenga kuwe kukurera, cross, aragucenga, oh, shot, ariko abasore b'ikipe ya Chelsea bakuramo. Katurebe umupira ugifitwe n'abasore b'ikipe ya Chelsea, terayo, degaje imbere, ugarurwa n'abasore b'ikipe ya Arsenal. Mu by'ukuri abasore b'ikipe ya Arsenal banize bikomeye ikipe ya Chelsea, ntiri kurenga. Mu rubuga rugabanyamo ikibuga kabiri. Turebe muri défense y'ikipe ya Chelsea, katurebe ku muzamu. Ese Sande, ibintu urabona bimeze bite mu by'ukuri? Ndareba Arsenal ko umunota wa nyuma iri butsinde ikipe. Ndareba uko byasa kose, ndareba Arsenal iri butsinde. Attention, katurore abasore b'ikipe ya Chelsea, katurore. Katurebe abasore b'ikipe ya Chelsea. Arigendera, arigendera, arigendera. Katurebe abasore b'ikipe ya Chelsea. Aragarura, agarura muri box. Katurore kwa Cucurella, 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 agarura muri box. Katurore, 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 katurore. Attention ko baramwataka abantu, bavuga ngo umusifuzi avuga ngo ni ikosa ribi cyane, ariko bavuga ngo oya, ntabwo ari ikosa. Katurore, katurore abasore b'ikipe ya Chelsea. Arsenal yataka, arataka. Katurore abasore b'ikipe ya Chelsea. Aragucenga, aragucenga. Katurore, amugaruzaho ballon. Katurore, katurore abasore b'ikipe ya Chelsea. Yes, umupira ugifitwe n'abasore b'ikipe ya Chelsea, zamura ku ruhande rw'iburyo, acenga neza cyane. Reka turebe, asubira, asubiza hano ku ruhande rw'iburyo, aramanutse Madueke, cross ya buri kureba ishote, biracyakomeye, isubiza muri box, ishote hanze. Fernandez atera ishoti, yari wenyine ari ku mupira, habaye icyo bita deflection, umupira ujya hanze hariya. Uwitwa Madueke yarakomeza akazi gakomeye cyane, ariko birangira byanze. Cucurella yaratanze passe nziza, ariko biranga. Hano batwereka uburyo Kai Havertz rwose yagerageje uburyo, ariko bikanga. Byari bikomeye, byari bikomeye. Hano abasore b'ikipe ya Chelsea bari bagiye kwitsinda, ariko umuzamu ku bw'amahirwe rwose umupira awukuramo. Umutoza Michael Arteta avuga ati: "Ibi bintu simbyumva neza cyane." Turebe match igaruka hano muri défense y'ikipe ya Chelsea. Turebe hariya ku ruhande Madueke, none Madueke atanga umupira hano kwa Conor Gallagher, ahindura cross, umutwe Jackson, ariko umuzamu David Raya awukuramo, akuramo umupira, awukuramo rwose. Yaragerageje gushota, ariko hariya umutaramu witwa Jackson agerageza gutera n'umutwe, ariko umuzamu David Raya amubera ibamba, umupira arawuboroka neza cyane. Turebe match igiye, umupira ugifitwe n'abasore b'ikipe ya Arsenal, ariko kuko agarura, subiza muri défense y'ikipe ya Chelsea, ariko umusifuzi aravuga ati: "Wowe wakoze ikosa, wowe ukuye n'ikarita y'umuhondo." Rwose abasore b'ikipe ya Arsenal ubona rwose bakina nabi. Witwa Alexandro Trossard akandagiye bikomeye cyane umutaramu witwa Mike Cucurella. Ase aba basore ko bakina nabi, bimeze bite, Sandro? Urabona bari butsinde cyangwa baratsinda? Reba ahangaha uko Trossard muvuye kubw'impanuka, umusifuzi agiye iti: "Ni ikosa ribi cyane, umukandagiye ku kirenge, nta bintu byinshi." Gatoya ifata umuhondo, ikipe yose nayo ifata umuhondo. Atore hano Mikel Arteta avuga ngo ibi ntabwo ari byo, ntabwo ari byo, ariko umunyezamu wa Chelsea. Yes, match ikomeza hano ku ruhande rw'ikipe ya Chelsea. Katurebe Madueke azamuka neza cyane, abyiga, abyiga, aracyafite umupira, acenga neza cyane, ariko baramwaka, biracyakomeye. Abasore b'ikipe Arsenal, Declan Rice hano agenda yigaragaza neza cyane. Katurebe Thomas Partey, Partey, pa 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 pa, dore passe, dore passe hano atanga kwa Kai Havertz. Kai Havertz subiza umupira inyuma, arawusubirana neza cyane. Kai aracyafite umupira hano, aracyafite umupira hano, aba kwa Bukayo afite umupira, azamuka neza cyane, ariko igice cya mbere ariko kirangira neza cyane. Hano Trossard avugana n'umusifuzi ati: "Rwose wowe iriya karita uyimereye iki ko namukozeho?" Umuzamu witwa Robert Sanchez avuga ati: "Rwose igitego ntakiriye, ariko nta kundi, turaza kuba twikosora mu gice cya kabiri." Yes, tugaruka mu gice cya kabiri hano. Tugaruka mu gice cya kabiri, abasore b'ikipe ya Arsenal batangiza umupira. Reka dukomeze n'igice cya kabiri. Sande Ivan. Katurore imbere y'izamu, ariko biranga. Katurore abasore b'ikipe ya Chelsea. Katurore abasore b'ikipe ya Chelsea, ariko bavuga ngo ni ikosa, ariko ntabwo ari ikosa. Umusifuzi agira ati ntabwo ari ikosa. Umusifuzi agira ati ni ikosa, ni ikosa. Katurore abasore b'ikipe ya Chelsea, agarura, ashyira ruguru ku ruhande rw'ibumoso, ashyira hagati. Katurore abasore b'ikipe ya Chelsea, aragucenga, attention, katurore contre attaque, ariko katurore agarura baro ku ruhande rwo hepfo, agarura baro. Katurore aramucenga, katurore aragucenga, ariko biranga. Agarura baro abasore b'ikipe ya Arsenal. Katurore kuri Bukayo Saka. Saka gucenga neza cyane hakuno. Katurore imbere y'izamu, ariko biranga. Katurore abasore b'ikipe ya Arsenal, bavuga, Thomas avuga ati ntabwo ari ikosa. Thomas Partey avuga ngo ntabwo ari ikosa, avuga ngo ntabwo amukandagiye, ntabwo ari ikosa, kandi uko bigaragara niwe umukandagiye. Uko bigaragara ni Thomas Partey umukandagiye, biragaragara neza cyane. Ahubwo sinzi ni umusifuzi ari bubyemere. Wowe urabireba ute, David, wowe? Ndabona hano abasore b'ikipe ya Arsenal bari kuvunana cyane, ariko ntabwo bibuza ikipe ya Chelsea kuba bari bwishyure ndetse bakanatsinda. Reka turebe, bagifite umupira, bashaka igitego cyo kwishyura. Subiza hano muri defense kwa Axel Disasi. Axel Disasi subiza hano mu kibuga hagati, ariko abasore b'ikipe ya Arsenal, reka turebe, iki ntabwo kigaruka. Reka turebe ka imbere y'izamu, kureba akuraho uyu musore witwa Kai Havertz, yari amukubise ishoti, ariko umuzamu witwa Robert Sanchez agarura neza cyane. Reka turebe umupira, ariko bavuga bati wowe Declan Rice wakoze icyo bita kurarira hano. Uyu ni Declan Rice wari umushose. Tureba imbere y'izamu, biracyakomeye. Chelsea contre attaque, reka Arsenal baragarura. Trossard afite umupira. Reka turebe, umupira uracyafitwe n'abasore b'ikipe ya Arsenal. Zamuka neza kwa Bukayo. Isubiza hano kwa Odegaard. Odegaard isubiza kwa Ben White. Ben White akinana na Odegaard, tanga pasi, ishota. Kai Havertz bamukubise pasi ijya mu izamu, ariko umutarama awushyira hanze ya papapapapa. Uretse ko abasore b'ikipe ya Arsenal bigaragara ko bameze nk'abaraririye, bigaragara nk'aho bari baraririye rwose. Umuzamu, umutarama witwa Kai Havertz yaragerageje kumutera, ariko uyu musore w'ikipe ya Chelsea arawupangurura neza cyane. Ibintu byari bitoroshye n'aka na gato kubona ikipe ya Arsenal igiye guterwa n'uyu mutaramu wita Bukayo, ariko bagundagurana hano. Katurebe, umusifuzi yihanangiriza aba basore ati mukinanire neza, nta kintu bitwaye na gito, nta kintu bitwaye gukina neza. Turebe Bukayo Saka agiye kuzamura ikona, arayizamura, arayitanga, sunika pasi kwa Bukayo. Bukayo yatanga pasi, shot, biracyakomeye. Ben White, goal! Abasore b'ikipe ya Arsenal hano bazitera kona hano, barayihererekanya, batsinda igitego cyiza cyane cya kabiri hano ikipe ya Arsenal. Ikipe ya Arsenal hano itsinda ibitego bibiri ikipe ya Chelsea. Umupira watewe neza na Kai Havertz. Ikipe ya Arsenal mu bicu. Mbega Chelsea we! Ikipe ya Chelsea ihura n'ibibazo hano. Ikipe ya Chelsea hano, Ben White rwose akaba atsinze igitego cyiza cyane hano. Arsenal mu bicu, icucuma be. Chuchu Mobe, ikipe ya Arsenal. Sande Ivan, urabibona ute wowe? Ariko ubundi kuva kare kose byagaraga koko Arsenal butsinde Chelsea, kuko Chelsea yatangiye, ntabwo yatangiye neza cyane. Hakuno tureba imbere y'izamu, basore ba Arsenal, katurori, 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 ariko goal! Tosa Kai Havertz, igitego cye cya Kai Havertz, igitego cye kuri assist nziza cyane. Abafana bitara hejuru mu bicu. Ahita arigaga yuko yishimye cyane. Ese David, wowe ureba Chelsea iri butsinde? Bisa n'ibyarangiye, ikipe ya Chelsea hano igayika rwose, ihura n'ibibazo. Kai Havertz, ikipe n'ubundi tubibutsa ko yigeze kuyinyuramo rwose, ariko bakaba bayandagaje rwose ya ba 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 ba. Ikipe ya Chelsea igayitse rwose. Hariya pasi ivuye ku mutara witwa Martin Odegaard. Yapa, dore pasi, dore pasi, ziriya pasi zirukanisha abakinnyi rwose, ziriya pasi zirukanisha abakinnyi. Yapa pa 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 pa, umuzamu uyu mutara witwa Gabriel bose yitendeka ku muntu, aramubwira ati: "Ibyo bintu byihorere, papa." Ari nako uyu musore umutara mu ikipe ya Arsenal, Kai Havertz, wavuye muri ikipe ya Chelsea, atsinda neza cyane, yigaragaza neza cyane. Umutoza Michael Arteta ajya mu birere ati: "Abasore banjye barabikoze neza cyane, neza cyane." Turebe Chelsea ko yabonamo agatego k'amarira yo kuyoza. Turebe aduke ishot, pass ya Chelsea wa ba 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 ba. Mbega Nicolas Jackson, wowe ntabwo wakabaye ukwiye kuba ukinnye muri ikipe ya Chelsea rwose, kuko icyo gitego uhushije, nanjye ubwanjye aha ndi i Kigali, uyu ubwanjye ndi i Kigali, iki gitego sinagihusha rwose. Ibintu mbonye ndi hano i Kigali, wowe ukabihusha uri aho mu Bwongereza, ntabwo byumvikana. Wowe Jackson mucangarangiye, Sande, urabibona ute? Reba neza ko uyu musore Jackson. Jackson avuga ati abasore b'ikipe, abafana b'ikipe ya Chelsea, igitego cyinjira neza cyane, bari mu bicu. Katurore neza cyane, Arsenal itsinda Chelsea, Chelsea itaha ku munota wa nyuma. Biravugwa yuko Chelsea iri butahe. Abafana ba Chelsea bakomeje kwigaragambya. Umutoza wa Chelsea dore barebana amarira menshi cyane, sinzi niba Chelsea bubashe kumuhoza. Gatora abasore b'ikipe ya Arsenal, atanga pasi ku ruhande rwa ruguru, ku ruhande rwa ruguru. Katurore, Katurore, Bukayo aragucenga, Katurore, igitego cyari cyinjiye neza cyane. Abafana beza, abafana bishimye ba Arsenal. David, wowe urayibona ute? Ikipe ya Chelsea hano ihawe isomo rya ruhago. Ikipe ya Chelsea ihura n'uruva gusenya, ikaba iriye ibitego bine byose. Baba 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 we, Umushinwa yaravuze ati: "Baba we, mama we." Ikipe ya Chelsea hano irira nk'uduhinja hano, inyuma y'uko ikipe ya Arsenal yifashe ikayitera ibitego bine byose. Katurebe, biracyakomeye. Eka Bukayo aza kwa Odegaard, Odegaard atanga pasa, baba Ben White. Goal! Ikipe ya Chelsea ihura n'ibibazo hano, ikaba iri ibitego bitanu hano ya papa baba. Ikipe ya Arsenal ikaba ihaye ikipe ya Chelsea isomo rya ruhago itazibagirwa. Baba we, ibabwira iti: "Chelsea, muracyafite byinshi byo kwiga, muracyafite byinshi byo gukora." Ya papa papa papa, ikipe ya Chelsea ikaba ihuye n'ibibazo, ikaba ihuye n'ibibazo, ye baba we. Ariko bigaragara bameze bavuga bati: "Mwari mwarayemo." Ariko umusifuzi ati: "Ibyo bintu mubyihorere, Chelsea, ibyo bintu mubyihorere, mutahe iwanyu Stamford Bridge, mujye gutegura, nimutahe rwose." Ye baba we, Ben White atsinze igitego cyiza cyane hano, atsinze igitego cyiza cyane, akaba atsinze igitego cyane cyiza cyane hano. Akaba ari n'aha rero tugiye kuba dusoreza iyi match. Ikipe ya Chelsea ikaba iriye ibitego bigera muri bitanu byose. Umutoza w'ikipe ya Arsenal asuhuza abatoza bamwungirije, ababwira ati: "Rwose birarangiye rwose," ati: "Fair play, fair play." Akaba ari aho match irangiriye rero, Chelsea bataha bajya gutegura, ikipe ya Arsenal ikaba ikubiswe, ikaba itsinze ibitego bitanu. Sande, nkusezera, nkushimira kuba twabanye muri iyi match.